Muraho neza nshuti zanjye, mbahaye ikaze kuri Jose Official TV. Aha rero tugiye guteka keke ku mbabura, tunayikoreye dekorasiyo mu buryo bworoheje. Imbabura nta furu dufite, imbabura iraza kudukorera akazi kose dukeneye kuri iyi keke, hanyuma tuyikorere dekorasiyo tudafite ibikoresho, tudafite ifuru. Keke ya anniversaire y'umwana w'imyaka 5. Niba uri mushyashya kuri iyi channel, ubanze ukore subscribe kugira ngo ubutaha nitujya dukora amavideo ujye uhita uyabonera ku gihe. Dufite amagi 4. Amagi 4. Wibuke gukanda ku nzogera, ukore like, ukore comment kuri iyi video. Amagi 4, okay. Noneho tugiye kubanza tuyamene, tuyashyire mu gikoresho turi buponderemo. Ni ibintu byoroshye, ndahita mbikora vuba vuba. Noneho murabibona, turaza gukenera isukari agakombe gatoya. Bivuze ko agakombe turi bupimiremo isukari ari nako gakombe turi bupimiremo amavuta, ni nako gakombe turi bupimiremo amata. Isukari, amavuta, amata bigomba kuba bingana. Turashyiramo rero muri ya magi yacu, ubundi dukoroge, tubivange mpaka binoge. Turabivanga hagati y'iminota 10. Turakoresha iminota 10 kugira ngo binoge neza. Noneho bimaze kunoga, tugiye kuyungurura ifarini. Turabaza ifarini nari nayipimye nyishyiramo muri kano ka envelope, ariko turakenera ifarini yikubye kabiri cya gikombe twapimishije bya bindi bya mbere. Turafata umusemburo tuwushyiremo, ariko twashyizemo n'akunyu gake. Dushyizemo akunyu gakeya, ntabwo nahise mbivuga tukigashyiramo. Turashyiraho n'ikiyiko cy'umusemburo uyu nguyu wa Kenzafi mandazi, cyangwa se Chapa mandazi. Hari abakoresha Pakimaya, ariko uyu nguyu niwo mwiza. Dukoresheje rero iyi Chapa mandazi, turabivanga umunyu, Chapa mandazi ndetse n'ifarini ikubye kabiri agakombe twapimiyemo. Ubwo ni udukombe 2. Tugiye gufata bya bindi twavanze, tubivange byose hamwe, ubwo biri bube keke byose hamwe. Kuvuga ngo iyo utavanze neza bwa mbere ya sukari na ya magi na ya mata n'amavuta, ntabwo ari byiza, ntabwo bigenda neza, igipondo ntabwo kigenda neza. Ibintu by'ifarini rero bisaba kubivanga witonze kandi ukabivanga igihe kinini. Ngiye niyo nabivanga iminota 30, ariko nkamenya ko igipondo kinoze. Kugira ngo tumaremo twa tuntu tw'ifarini rero tutanoze neza, uragaragura cyane cyane. Noneho mbere ya byose reka dushyiremo aka kantu, ni ka vanilla, ni ako guhumuza kugira ngo wumve ko hahumuramo keke. Hari ak'isukari, hari n'aka ngaka kitwa essence. Ushyiramo igitonyanga kimwe rero, ariko ukabanza ukagacugusa. Tugiye kubivanga neza binoge nk'uku nguku. Noneho tugiye kuba ducanye imbabura ho gatoya mu gihe tukiri kuvanga ibi ngibi. Impamvu tuyicana niyo tugiye gutekeraho. Tugiye gutekera ku mbabura keke. Ntago guteka keke bisaba ifuru, ushobora kuba ufite imbabura bikagenda neza. Turayicana rero mu gihe igipondo cyacu kinoze. Ugomba kukinoza, igipondo cya keke kiba cyoroshye, ntabwo ari nk'icy'imigati cyangwa amandazi. Dufite umucanga mu isafuriya. Uyu mucanga nkuyoye hariya mu rugo, umucanga usanzwe, harimo akantu kari kihishemo k'akamonyo, ariko nta kibazo. Urafata umucanga utereke ku mbabura, upfundikire umucanga ubanze ushyuhe, ni ubanze ushyuhemo imbere. Mu gihe turindiriye ko umucanga ushyuha rero, tugiye gufata bureba dusige mu gasafuriya kacu turi butekeremo keke. Igipondo cya keke cyanoze kigomba kuba ari igipondo cyoroshye, kimeze nk'igikoma gifashe, ntabwo kiba gikomeye nk'icy'umugati. Urabona ko bureba tuyisizemo hose imaze gufatamo. Tugiye kureba ya furu yacu twateguye. Ifuru yacu ni isafuriya irimo umucanga. Ariko mbere yuko tujya ku ifuru, reka tubanze dufate igipondo cyacu tugishyire mu gasafuriya. Aka gasafuriya wakoresha agasafuriya ako ariko kose, ntabwo kari buze gushirira. Impamvu twabanjemo bureba ni ukugira ngo bidashirira. Udafite bureba ushobora kubanza gusigamo amavuta y'ubuto asanzwe kugira ngo ibi bidahita bifata mu isafuriya bigashirira, kandi keke ize kweguka. Yego. Noneho ifuru nayo ubu iri gushyuha. Iyo umaze rero gushyiramo igipondo cyose, ufata isafuriya ukazajya uyikubita hasi nka gutya, kugira ngo utuntu tw'utudomo tuba tugiye turimo tuvemo. Umucanga rero washyushye, tugiye guterekamo ya keke yacu, tugiye guterekamo igipondo, hanyuma dupfundikize isafuriya iriho amakara, nako umufuniko uriho amakara. Ukuntu ubigenza, ufata imbabura ebyiri ukazicana, imwe hasi indi ukayisuka hejuru, cyangwa se ugafata imwe ukayishyiraho amakara menshi, amakara amwe ukayasiga hasi ku mbabura, andi ukayashyira ku mufuniko, kugira ngo keke ishye hasi no hejuru. Yego, mwibuke gukora like kuri ino channel nimba wabikunze. Dore rero keke hashize iminota 40 ukuntu byagenze, ndi kugira ngo mbereke ukuntu bigenda bisa. Yisatuye yagize ute, ariko hashize iminota 40 yonyine, murabona ukuntu itangiye kumera, itangiye gukomera, ariko iracyari mbisi, do biracyari bibisi, ntabwo irashya. Tugiye gukomeza dupfundikire. Burya amakara nakubanye mabi wakwemera ugashyiraho andi mashyashya. Urabona ukuntu noneho itangiye gushya. Amakara nubona ashize wongeraho andi. Murabibona hashize isaha imwe, ubu noneho hashize isaha imwe n'iminota 15. Noneho keke urabona ko ishobora kuba itangiye gushya ku mpande ahegereye umuriro. Mo hagati rero kugira ngo ishye neza, urakomeza ukongeraho amakara hejuru kugira ngo ishye neza. Urabona noneho ihiye, ihindura ibara, ukabona yahinduye akabara. Bimeze neza. Noneho keke yacu ubu ngubu irahiye, dushatse twayikura ku muriro. Tugiye kuyikuraho rero twitonze. Iyi furu irotsa, ugomba kuyiteruza igitambaro umva kimwe gitose wizeye, ukirinda ko bikujya ku ntoki, kuko nka buriya yari intwitse birangiye. Urayitereka rero ikamara nk'iminota 30 uyikuye ku mbabura, ikabanza ikamera nk'ihora kugira ngo uyikorere dekorasiyo. Urabona hejuru hashiririye, nongereyeho amakara, nabonaga ari atari bubihishe, nongereyeho amakara. Nubwo aho kugira ngo uyikure idahiye wakongeraho amakara ikashiriraho gakeya hejuru, kiriya cyashiririye ndagikuraho. Reka nkate icyo hejuru kugira ngo nyiringanize, noneho nyikorere ka dekorasiyo koroheje. Ni dekorasiyo ya anniversaire y'umwana w'imyaka 5. Ngiye rero gukora ka dekorasiyo koroheje. Turaza gukenera ibikoresho dufite hano. Dufite icing sugar. Iyi sugar rero, iyi sukari niyo sukari ikoreshwa mu kudekora keke, ntacyo itwara, niyo wayirigata ntacyo yagutwara. Dufite biswi, amabombo, dufite n'akantu kanditseho 5, akanimero. Ibi bintu byose ntabwo bihenze, burebayo turayisanganywe. Tugiye rero gukora dekorasiyo ya keke yoroheje. Iyo udafite ibikoresho, ubaye ufite ibikoresho wakora ibindi byisumbuyeho. Njye nta bikoresho byo gukora keke nari mfite, kandi nashaka gushimisha umwana wanjye. Ibi rero ni ibintu ushobora gukora igihe udafite amafaranga, utiteguranye amafaranga, ubundi ugakora keke umwana wawe akishima, akabona ko keke iriho anniversaire, ugashyiraho na buji. Tugiye rero gusigaho bureba kuri keke yacu, bureba isanzwe iyo dusanzwe dusiga ku migati. Urabizi ko iyo usize bureba ku mugati uburya nta kibazo, ntacyo wagutwara. N'aha rero tugiye gukoresha bureba isanzwe dusige kuri keke. Murabona hose rero tumaze kuhasiga, turasiga impande zose, no ku mpande no hasi hose gutya. Ushatse ushobora kuyitegura gutya, ariko kugira ngo ushimishe umwana kurushaho ushobora gushyiraho kano kantu ugakora ubundi icing, cyangwa se iriya kreme bakoresha, uyikoresha bureba cyane cyane hamwe n'amata n'amagi, ibintu bikunze gukora kreme n'iyi sukari ya icing. Turaza gushyiraho udupapuro rero, tugiye gushyiraho udupapuro. Ni dekorasiyo yoroheje, muze kumbwira uko mubibona muri comment, kandi muze kumbwira nimba bibashimishije. Mumbwire ngo iyi channel turayikunze cyangwa se turabyishimiye. Reka dushyireho icing sugar, ariko tuyinyuza mu kayunguruzo kuko hari igihe iba yarakonje yarazanye utubumbe. Murabibona rero icing sugar tuyishyizeho. Reka dukureho twa dupapuro twacu. Izi ni dekorasiyo nkunze gukora iyo ntafite amafaranga. Wowe niba ufite amafaranga kujya kugura keke biroroshye, ariko niba ushaka gushimisha umwana wawe wayikoreye mu rugo uzabigerageze umbwire. Agapapuro twagakuyeho, murabona ko bimeze gute. Reka dusukure hano hantu, noneho niturangiza tuze dushyiraho biriya bikoresho bindi, bombo, amabiswi. Abana murabizi ko bakunda amabombo, murabizi ko bakunda amabiswi. Tugiye rero gushyiraho Zino toffee rero nashatse kuzikurikira kuri décoration, ariko nzishyiraho mbona ntabwo bigenze neza. Mbonye zitagenze neza nshyiraho ino biscuit. Mbese ni ukugerageza ibintu byose. Reka dushyireho ino biscuit, niyo igaragara neza, ntabwo ihenda, ni Mariya, no ni Mariya Adima, uruganda rwa Adima rwo mu Rwanda. Dushyireho biscuit, niturangiza dushyireho ni décoration yoroheje yo gukorera keke umwana kugira ngo yishime, abone ko namukoreye décoration. Umva, nta mafaranga menshi nari mfite, ndavuga ati no kubera iki ntashobora gukorera umwana keke ku mafaranga make? Nari mfite ifarini nkeya, mfite n'ibirungo bisanzwe, ndavuga ati no reka mukorere aka décoration koroheje nubwo ntafite ibikoresho, noneho nawe yishime. Yego, tugiye rero gushyiraho amabombo. Biscuit rero twazifashe tuzishyiraho uko uzadekore uko ubyumva. None tugiye gushyiraho bombo. Hari abana batatu bari burye kuri bombo, nta bashyitsi mfite. Turafata bombo eshatu zino z'agati tuzishyireho. Narebye udufite design nziza, sinzi uko mubibona mwebwe, ese murabona ari byiza? Ngenda ntujombaho. Kandi umva, iyi keke umva ni nziza cyane. Ngewe nkoze aka décoration nk'abana nkabereka udukeke tumeze gutya, mba mbona bibashimisha. Niyo mpamvu navuze ngo reka mbibasangize kugira ngo namwe muzarebe ukuntu mushobora gukorera umwana keke ku mafaranga atarenze 3000. Iyi keke ugiye kuyigura, sinzi, bashobora guca nk'10,000 cyangwa 15,000, ariko ushobora kuvuga ati ubwo ntafite amafaranga menshi reka cyangwa nyakoresha ikindi kintu. Tugiye rero gushyiraho ka kanimero twagashyizeho, nagafashishije muri kirida nkajombamo, murabona ko bimeze neza. Keke rero irakoretse, décoration irarangiye. Ngiye rero kuyitereka, abana baraza na ya mbabura yacu murayibona twatetse iracyari aho hafi. Keke ngiye kuyitereka, baraza kuyirya nijoro, turaza kurindira papa wacu nawe aze dusangire keke n'abana. Rero icyo ndi bukore, ngiye kuyitereka, abana baze kuyikoresha, noneho baze kuyikoresha nijoro. Murabibona nshyizeho buji, ariko bombo abana nyine murabizi ko bakunda amabombo, bayariye kare na twa du toffee baturiye. Icyo basigaje ni biscuit na urabona ko umwana yarishimye, abo bavukana bagiye kumuririmbira, murabibona bigenze neza kandi ntabwo byampenze. Niba ukunze iyi video wibuke gukora like, wibuke gukora share, wibuke gukora comment. Hanyuma ubutaha mumbwire icyo nzabatekera, ntugende udakoze subscribe. Nimba ukunze ino video rwose ntugende utampaye subscribe. Urabona ko rero n'ibyo kunywa byari bihari, twahise dutegura ibyo kunywa. Abana keke yabaryoheye, urabona nk'uyu nguyu arashaka ngo mukatireho, ari kugatunga urutoki. Abantu bakuru baranywa icyo bashaka n'abana banywe icyo bashaka. Abana baranywa fanta na keke. Murakoze cyane, mugire umunsi mwiza, mwakoze kureba video yose, naho ubutaha. Ciao ciao.